Ni muri wikendi rero, aba yibereye nyine muri salo ari gukora uturimo two mu rugo, ari no kugenda yiririmbira nyine uturirimbo tugiye dutandukanye. Ahita atangira kwibwira rero ati: "Ariko rwose ngomba kuzaba umuhanzi, kuko mba numva mfite impano. Impano yanjye rero ntabwo igomba gupfa ubusa, ngomba kuzayibyaza amafaranga." Akiri kuvuga atyo rero, ahita yumva umuntu akomanze, ajya kureba agasanganira na chéri we uba uje nyine kumusura. Ahita amuhobera cyane, dore ko aba anamukumbuye. Ati: "Rana, icyumweru ni cyinshi cyane, uzi ukuntu mba ngukumbuye?" Naho Rana ati: "Nanjye nari ngukumbuye, ariko nyine urabizi mu mibyizi amasomo aba amereye nabi cyane, gusa sinjye mbona weekend igira ngo mpite nza." Rana rero ahita agenda agashyira nyine ibyo abazanye hasi, agahindura imyenda, maze nyine akajya mu gikoni agatangira gutegura amafunguro. Bajya ku meza rero bagiye gusangira, maze Nesta ati: "Rana, uzi yuko mba mperuka kurya ibyo kurya bimeze neza uhari? Ubu nyine muri weekend nibwo mba mperutse kumera neza, gusa nyine uzi gutegura, ndabigukundira cyane." Naho Rana ati: "Ntiwumva se, njyewe rega ndi umukobwa kandi nararezwe nyine, ibyo bintu byose ngomba kuba mbizi. Ahubwo se nkwibarize, ibintu bya ya supermarket yawe bimeze bite? Wabonye amafaranga yo kuyishyura?" Naho rero Nesta ati: "Hoya, ntayo nabonye, kandi maze kugeramo amafaranga menshi, ku buryo rwose ubu ngubu tuvugana bambwiye ko ibyumweru 2 nibishira ntarabona amafaranga yo kwishyura, bashobora kuzaza bakamfungira bagashyiraho ingufuri." Rana ati: "Chéri, ntuhangayike, humura, Imana byose ibi birimo, ndabizi bizagenda neza, ntugahangayike, ibintu byose bizakoreka." Nesta ati: "Ubundi rega ni wowe mba nkeneye, iyo uhari buri gihe unsubizamo intege ku buryo nta guhangayika mba mfite." Ahita atangira rero akongera akaririmba, maze akabwira Rana ati: "Ndashaka rega kuzaba n'umuhanzi, kandi nimba umuhanzi tuzahita tuba abakire kuko nzabona amafaranga menshi." Rana rero araseka akenda gupfa, atumva nkubwire, ahubwo rekera aho ngaho utaramena tempa, kuko ndumva rwose uri hafi kumena amatwi neza neza, uririmba nabi ku buryo rwose ntakwirirwa nkutera imbaraga zo kujya kuririmba. Icyo ni cyo kintu ubundi kimwe gusa mu buzima udashoboye, ntuzirirwe ubigerageza. Naho Nesta arakaye ati: "Ni ukuri nawe rwose aho ngaho unciye intege kandi atari ibisanzwe byawe. Nari nzi ko ugiye kumbwira ko ndirimba neza cyane, nintangira kujya mu muziki nzahita ntwara award, none unciye intege." Rana ati: "Umva, ntuzirirwe rwose unabigerageza kuko ayo mafaranga waba uyataye." Basoza rero gufata amafunguro, maze Nesta akaba yiyicariye muri salo areba televiziyo, naho rero Rana ajya muri cuisine nyine gukora amasuku, gusukura ibyo baba bakoresheje. Nawe rero aba arimo kwiririmbishwa nyine kwa kuntu umuntu wese aba ari gukora akazi anaririmba uturirimbo tumuje mu mutwe. Naho rero Nesta ajya kubona akabona message kuri telefone, areba neza agasanga ni Rana umwoherereje ibihumbi 450. Ahita atangara ati: "Aya mafaranga se ubu ngubu avuye he?" Ahita agenda yiruka cyane, maze akamusanga mu gikoni. Ahita amubaza ati: "Rana, ko mbonye unyoherereje amafaranga, aya mafaranga uyakuye he?" Naho Rana ati: "Si wowe se n'ubundi uba warayampaye? Ntubizi ko mu byumweru 2 bishize wampaye 500,000?" Nesta ati: "Ariko natekerezaga ko nyine ugomba kubikoresha muri gahunda zawe." Naho Rana ati: "Chéri, ubu ngubu niwe ukeneye amafaranga kundusha, kandi urabizi nyine tike imvana hano ingeza ku ishuri ni amafaranga make cyane, nta nubwo agera ku 5,000. Ubwo rero wowe ayo mafaranga nyine yafate, ubundi nyine uyahereho. Ese ubundi wa muntu nyine ugukodesha aha hantu ukorera supermarket umugezemo amafaranga angahe?" Naho Nesta ati: "Mugezemo 2,500,000." Rana ati: "Nyine hera kuri ayo ngayo, wongereho duke niba ari utwo ufite, uba utumuhaye bizatuma yihangana, maze ubanze ubone andi mafaranga." Nesta rero kwihangana biranga, maze agahita ahobera Rana akamuterura ati: "Ariko chéri, ni iki kintu koko nahaye Imana kugira ngo impuze n'umukunzi mwiza nkawe? Ntakubeshye ujya untangaza, reba ukuntu uri umukobwa mwiza cyane, iyo uhise abasore bose barareba, ariko nyamara ntabwo rwose ujya ukurikira amafaranga ngo ukurikire ibintu,. Undeke kubera ko njyewe ntacyo mfite, ahubwo buri gihe ugerageza kumfasha, n'ayo nguhaye uba wumva ari jye nakayakoresheje. Ni ukuri sinzi ikintu nakubwira, gusa ujye umenya ko ngukunda kandi nzagukunda ibihe byose. Naho Rana ati reka nanjye ndagukunda, kandi nyine ibyo dukora byose ni ibya twese. Nesta ati keretse rwose ugiye uguma hano maze tukigumanira. Rana ati ntabwo byashoboka, keretse nyine ninsoza amashuri, naho ubu ngubu uzajya wihangana nza muri weekend gusa, kuko nyine ikindi gihe ngomba kuba ndi ku ishuri. Buracya rero maze Nesta akajya ku kazi, akigerayo akimara gufungura atangiye nyine gucuruza, ahita abona nyir'inzu aje n'abandi basore benshi, bahita bamusohora muri iyi supermarket, batumva twishyure gira vuba cyangwa se tuhafunge. Ati nta mafaranga mfite, ati ariko simaze iminsi mike cyane mbahaye amafaranga, mwakwihanganye ko rwose 1.5 miliyoni nsigayemo atari nyinshi, byanze bikunze nzayishaka nkayibaha. Naho rero nyir'inzu ahita amusohora agashyiraho ingufuri, ati ariko iyo wivugisha ibyo ngibyo uba uzi ibibazo mfitanye na banke, uba utekereza ko njye nakura hehe amafaranga yo kwishyura banke, ko nayo rwose ibindi ku mutwe, mba mfite ibibazo byinshi cyane. Ubwo rero nguhaye icyumweru kimwe gusa, nyine ugomba kuba wamaze kunyishyura amafaranga yose undimo, waba utayanyishyuye noneho nkaza ibintu byose birimo nkabitwara. Naho Nesta ati ubwo se koko urumva nzabasha kukwishyura gute mu minsi 7, noneho kandi na supermarket yanjye wayifunze ntari gucuruza. Uyu mugabo ati ntabwo ibyo bindeba, ikindeba ni uko ugomba kuzampa amafaranga yanjye, kandi bikaba rwose nta mpamvu n'imwe yo kurenzaho n'umunsi umwe cyangwa isaha imwe. Ahita yigendera rero, maze Nesta akaguma ahangaha umutwe rwose uri kumurya. Hari rero umushuti we baba bacuruza nyine muri supermarket zegeranye, ahita aza ati none se kandi bikugendekeye bite? Nesta ati wahora n'iki? Tekereza ko nyir'inzu amfungiranye, kandi tekereza ukuntu najyaga amwishyura neza, nta na rimwe nigeze ndaranya, ariko ubu ngubu kwihangana biranze. Uyu mushuti we ati humura humura uzayabona, ndabizi nyine uri indwanyi uzayabona, kandi rwose shyiramo imbaraga, ahubwo reka kwitesha umutwe kuko ntabwo wabasha gutekereza neza, kandi wowe nyine warangije kwitera stress. Nesta rero arataha, ariko nyine agataha atishimye. Akigera mu rugo atangira guhamagara inshuti ze zose ahereye ku murongo, abaguza nyine amafaranga make make ngo arebe ko yateranya, maze akaba yakwishyura uyu mugabo. Umwe aba amuguza 200,000, undi 300, ariko inshuti ze zose ziba zimuhakanira, maze zikamubwira impamvu nta mafaranga zifite. Bose rero arabahamagara abo baziranye bose, maze akabura umuntu n'umwe wamuguriza. Yicaye muri salo rero yifashe ku matama, yumiwe rwose, agahinda ari kose, ubona nyine yabuze icyo yakora, ari kwimyoza buri segonda, ari kuzunguza umutwe, mbese ku isura ye ubireba rwose ukabona yuko ibintu byose byamucanze. Rana ahita aza amuzaniye amafunguro, maze agahita amwicara iruhande, amafunguro akiyafashe mu ntoki, ati none se kandi sheri byakugendekeye bite ko ndeba wataye umutwe? Naho rero Nesta ati wahora n'iki mukunzi? Ubu mfite ibibazo byenda kunsaza, ndi kwibaza ahantu ngomba gukura aya mafaranga hakanyobera. Naho rero Nesta ati ariko sheri sinakubujije kujya witesha umutwe, nta kibazo na kimwe kibaho kitakemuka, ndabizi ibyo nabyo bizarangira, ubwo wikwitesha umutwe. Nesta ati ntabwo byankundira, sinabasha gutuza igihe cyose ntarabona amafaranga ngo bamfungurire supermarket yanjye. Rana rero amubwira ati fata amafunguro rero kugira ngo nyine ubone imbaraga zo kurwana n'ibyo bibazo. Nesta ati ntayo nshaka, ndumva nta kintu nshaka na kimwe ko cyanjya mu kanwa. Rana rero ugifashe ya mafunguro mu ntoki ahita atangira gufata amafunguro, agatangira gutamika Nesta ati nta kibazo, niba rwose n'amaboko yawe wumva atari gukora, njyewe ndakugaburira nta kibazo. Nesta rero ahita aseka nyine, kwihangana biranga, akabona nyine ukuntu uyu mukobwa atajya atsindwa kandi atajya ava ku izima, maze akaba arasetse. Ahita rero atangira gufata amafunguro, ati gusa nyine keretse uhora hano erega, kubera yuko iyo uhari nibura mba mfite imbaraga mu ruhande rwanjye. Weekend rero irarangira, maze Rana agasubira ku ishuri, abazagaruka n'ubundi muri weekend. Gusa nyine Nesta aramubwira ati noneho sinzi ukuntu rwose iyi minsi ndi buyimare, kubera ukuntu mfite stress nyinshi, nibura ni wowe wazimaraga. Sinzi rwose ukuntu biri bungendekere. Naho nyine Rana ati rero ugomba gukomera ku bwanjye kandi ugomba kwiyitaho, nta kwiyicisha inzara, nta kwanga kuryama, nyine ibintu byose bizakemuka erega. None se n'ubundi ko bitakemurwa nuko witeye stress nyinshi. Rana rero aragenda nyine, maze Nesta we rwose agasigara ibibazo nyine yarabuze uko yabikemura. Umunsi umwe rero biba byamurenze, maze agahamagara wa musore w'inshuti ze bacuruzanya nyine, bacuruza ahantu hamwe, ahita amubwira ati mbabarira dushake ahantu tujya twicare maze tuganire, nibura mfate n'akayaga, ndumva ngiye gusara neza neza, umutwe uraremereye. Baragenda rero bakajya ahantu nyine bakicara, uyu musore aba ari kubaza Nesta ati none se bimeze bite, amafaranga ntabwo urayabona? Nesta ati ntabwo wakumva ko abantu bose tuziranye nabahamagaye ariko nkabura umfasha. Naho rero uyu musore atumva ariko ntugahangayike, ibintu byose rega igihe iyo kigeze rwose birakemuka, ntuhangayike humura uzayabona. Nesta ati cecekere, ubu se nzayakura hehe kubona rwose igihe bampaye kiri kubura nibura nk'iminsi nk'ibiri, urabona aya mafaranga nzayakura he? Muri ako kanya rero bakiri kuganira hahita haza umusore uba ukorera nyine kampani y'imikino y'amahirwe, araza rero agahita ababwira ati nari nje nyine nari mbazaniye imikino y'amahirwe ngo maze mutombore. Naho rero Nesta ahita yenda kumurya ati ariko urashaka ko gukubita urushyi? Ati nagukubita. Naho uyu musore ati we ariko bosi ni ukuri wagerageza amahirwe yawe, ati noneho uyu munsi ni uw'amahirwe kuko abantu baraza no gutsindira igihembo nyamukuru. Nesta atumva mbabarira rwose mujye munkuraho ubwo butekamutwe bwanyu, ibyo ngibyo ni ukuturya amafaranga gusa. Naho rero uyu musore ahita amubwira ati nyamara wagerageza. Nesta ati ndagukubita. Uyu musore rero aragenda yatera intambwe nk'ebyiri, Nesta agahita amubwira ati cyakoze garuka, garuka ne kukwicira akazi kubera yuko nibura uri umwana mwiza wambwiye neza, ngaho ngwino umbwire, none se ubundi ni amafaranga angahe umukino umwe nyine ugura? Ati ugura 2000. Ahita rero abimuhereza atakira, ariko ntabwo ari uko nshaka gutombora cyane, ahubwo nyine ni uko rwose wambwiye neza kandi nawe ukaba uri mu kazi, ntabwo nshaka kukwangiriza umunsi. Amara kuyamuha rero amafaranga, maze uyu musore nyine w'imikino y'amahirwe agahita amubwira ati ngaho rero tombora nimero imwe muri izi nimero zose ziri hano. Naho Nesta ati kandi uracyakomeza kungora, ibindi byose ntabwo bindeba. Uyu musore rero w'inshuti ya Nesta ati ariko ntabwo bigoye, dufata nimero imwe nyine iyo ubonye. Nesta rero ahita areba atanareba rwose, maze agahita ashyira akamenyetso kuri nimero imwe ati iyi nimero nyine niyo nshaka. Uyu musore rero aragenda nyine yajya gusohoka hano agahita abona ko ya nimero bamaze kugura mu kanya ariyo noneho ihise itombora kandi itomboye igihembo nyamukuru cya 300,000,000. Ahita avuza induru ati 300,000,000! Abantu bose bahita bamureba maze bagaceceka. Uyu musore ahita agaruka ari kugenda abyina atumva uzi ko utomboye, uratomboye 300,000,000. Nesta ati ntababwire ko muri abatekamutwe, ati rwose mvana ubwo butekamutwe imbere, nifitiye ibibazo byinshi ku buryo ntakeneye umuntu uza kunkiniraho, reka kumbwira ibintu bidashoboka, 300,000,000 se umuntu arazitoragura? Naho rero uyu mushuti we baba bicaranye atezana hano ndebe, areba rero kuri iyi tablet uyu musore aba afite, maze agahita asanga koko Nesta aratomboye 300,000,000. Ahita agenda akamucara iruhande ati do wabaye umukire, ubu tuvugana twicaranye n'umumiliyoneri warangije gutombora 300,000,000. Nesta arareba koko maze agasanga nibyo, abura icyo akora akaguma ameze ukuntu kumwe ameze nk'isitati, atavuga atanyeganyega, ibintu byamucanze. Naho uyu mushuti we ati nyamara watomboye. Nesta agaceceka, nta kintu na kimwe rwose bari kubasha kuvuga, uba ubona ameze nk'umuntu waguye muri koma. Abantu rero bose baba bari hano bakomeza kuza bari gufelicita Nesta, baranywa rero noneho nyine maze bagasinda. Nesta ataha wagira ngo nyine yibereye mu bizunga, akigera rero mu rugo araryama agasinzira, maze mu gitondo yakanguka akagira ngo ibintu byabaye yari ari kubirota. Ahita atangira kwivugisha ati nari mbizi rwose ko ari inzozi nziza nyine narose, ati gusa nyine ntako bisa kubyuka utekereza ko nta kibazo na kimwe ufite mu buzima, nyamara ugasanga byose byari inzozi. Arinanura ati ariko ntacyo nibura ndumva nibyukaniye akanyamuneza n'umutima mwiza, yabaye narotaga inzozi nziza buri munsi, ahari nyine ntabwo najya mbyukana ibibazo. Ahita afata telefone ye rero ngo arebe isaha, nyamara ahita atungurwa no gusanga harimo message imwereka ko yakiriye 210,000,000. Arayireba akongera akayireba, akibyiringira mu maso, akareba neza ati ndi kurota se cyangwa ni ibyanyabyo, ahari nshobora kuba ngisinziriye. Yirya inzara ariko rwose akumva arakanuye, areba neza agasanga ni 210,000,000. Ahita atangira gusara ati burya mbaye umumiliyoneri, birarangiye mbaye umukire, uzi ko bya bintu bitari inzozi byari ibyanyabyo. Birumvikana rero umuntu wa mbere ahamagara aba ari Rana, ahita amuhamagara ati banguka wihuta, ntabwo wakumva ibyabaye, twabaye abakire, ubu twabaye abaherwe, dufite 210,000,000, ngwino rwose maze wirebere n'amaso yawe. Rana nawe ntabwo atinda, ahita atega imodoka maze akaza yiruka, uba ubona rwose atarwiyambitse. Akinjira Nesta nyine amufungurira urugi maze agahita amuhobera akamuterura ati sheri ni ibyanyabyo, amafaranga turayafite kuko nyafite kuri telefone. Rana ati fungura urugi neza hatagira n'umuntu twumva maze umbwire. Nesta rero atangira kumuha inkuru zose uko zagenze, maze bose bagahita bapfukama hasi muri salo bakazamura amaboko maze bagashima Imana bati icyubahiro ni icyawe, turagushimye Imana kubw'ibyo dukoreye tutigeze dutekereza ko byaba, ishimwe ni iryawe. Baba bari gusenga bavuga nyine amagambo menshi ariko yose aba ari ayo gushima Imana kubw'igikorwa ibibakoreye. Nesta rero ahita abwira Rana ati ahubwo sheri mbabarira tujye kubiserebura rwose, genda uhindure imyenda ubundi tugende. Rana rero aragenda agahindura imyenda maze bagahita bagenda bakajya ahantu nyine mu kabare, baragenda bakanywa, imiziki nyine nayo iba ari myinshi. Nesta rero atangira gusinda maze abakobwa bigurisha bagatangira kuza rwose kumubyiniraho, baraza bakajya bamwicaraho bakamubyiniraho bakamusoma bakamukorera ibyo bashaka, kubera ukuntu aba yasinze nyine nawe ukabona ntacyo bimubwiye, ukabona biramushimishije. Naho rero Rana agahinda karamwica maze agatangira kurira, arababara ku buryo icyo baba bagiye guserebura birangira ahubwo we rwose ahikuriye agahinda kandi kenshi. Mu gutaha rero Nesta ntabwo aba ari kubasha guhagarara, nta n'igitekerezo na kimwe aba afite. Rana rero amutahana nyine mu maboko maze bagera mu rugo Nesta agahita asinzirira muri salo. Buracya mu gitondo maze Rana akabyuka yarakaye cyane. Nesta rero we arabyuka agasanga Rana ari mu gikoni, yamukoraho Rana ati umva ntongere kunkoreshaho iyo myanda yawe ngo ni intoki. Nesta ati karabaye, none se kandi byagenze bite ko ndeba wandakariye? Rana ati none wagira ngo sinkurakarire se, uzi ibintu waraye unkoze? Bari abakobwa bigurisha bo mu kabari bakubyinireho bagukorera ibintu byose bashaka, nawe rwose ugaragaze nk'aho bigushimishije kandi ndi kumwe nawe, ntunahangayike rwose ko ari mu maso yanjye. Naho Nesta ati hoya, ibyo bintu urabizi ko ntabikora, ubwo niba byabaye ni ukubera nari nanyweye inzoga nyinshi. Rana ati kubera iki nyine wanyweye inzoga nyinshi ukageza aho utabasha kwikontorora, gusa nyine wansebeje, numvise ntacyo ndi cyo, nibajije n'ikintu cyanjyanye muri kariya kabari maze rwose kiranyobera. Nesta ati mbabarire ni ukuri mukunzi, ntabwo bizongera, urabizi ko ngukunda kandi ari wowe mbaraga zanjye, ni wowe rukundo rumwe gusa kuri iyi si, ni wowe mukobwa wenyine nahisemo gukunda, mbabarira rero rwose ibi bintu ntabwo bizongera. Rana rero areba ukuntu uyu musore yakomeje kumwinginga maze agapfukama imbere ye akamwinginga amupfukamye imbere. Rana ahita amubwira ati ngaho haguruka, ariko ntuzongere kumbabaza na rimwe, urabizi ko ngukunda kandi cyane, rero akantu kose gato ukoze kankora ku mutima, ntuzongere kumbabaza ndakwinginze. Naho Nesta ati sinzongera kukubabaza ukundi. Bahita rero batangira gutegura amafunguro maze bakajya gusangira, ibyishimo nyine biba ari byose, noneho ibibazo byose biba byakemutse. Rana rero arongera agasubira ku ishuri maze nyine bakajya bavugana kuri telefone na Nesta akamubwira ko rwose aba yagiye mu kazi. Hanyuma rero weekend iragera maze Rana akagaruka, aza rero kumureba ku kazi ngo amuhe nyine urufunguzo ajye mu rugo, gusa akihagera asanga hafunze, atangira kumuhamagara ariko ntafate telefone. Rana ahagarara hano imbere maze nyine agakomeza akitegereza yabuze icyo akora. Wa mushuti rero wa Nesta ahita aza avuye nyine mu bwiherero maze agahita amubwira ati nari ngiye inyuma hariya, gusa nyine nanjye nanagushakaga, ahubwo se mbwira sheri wawe ameze ati. Naho Rana ati urambaza kandi ari njye nakabaye nkubaza icyo kibazo, none se ntabyuka aza ku kazi buri gitondo? Naho uyu mushuti rero wa Nesta ataza ku kazi buri gitondo, ati reka reka rwose ntabwo aherutse hano, ni ukuvuga ko kuva yatombora ariya mafaranga ntarakandagira ahangaha, supermarket ye yagumye ifunze kugeza n'uyu munsi. Naho Rana ati oya ntabwo bishoboka, none se ko ambwira buri gitondo ko aje ku kazi, ubwo yaba aba agiye hehe? Uyu mushuti we ati ntabwo mbizi rwose, amafaranga yaramuryoheye ku buryo rwose atakiteza hano. Rana rero arumirwa ati n'uyu munsi ntabwo yigeze ahagera. Naho uyu mushuti we ati ntabwo yahageze. Rana rero ajya kugenda, maze nyine uyu mugabo agahita amubwira ati umva uretse kugenda nagira ngo rwose ngusabe serivisi kuko n'ubundi nari kuguhamagara, urabona nyine ya mafaranga yanyemereye ntabwo rwose yigeze ayampa, urabizi ko yari yanyemereye 1.5 miliyoni kandi ni ukuri nari nyakeneye rwose ngo nyashyire muri iyi supermarket yanjye ndebe ko nakongera ngashyiramo utuntu, ariko ndamuhamagara ntanyitabe, narahamagaye ndaruha ngeze aho ndamureka. Rana ati ntugire ikibazo ndaza rwose kumukubwirira. Agiye kugenda rero uyu mushuti nyine wa Nesta ahita abwira Rana ati ariko amafaranga ni meza, urabona ukuntu uri gushayininga, urasa neza cyane, ati amafaranga rwose ntacyo adakora, n'ubundi wari usanzwe uri mwiza ariko noneho nyine wabaye mwiza cyane kurusha. Rana rero aragenda akicara mu rugo nyine agategereza, nyuma y'amasaha menshi ajya kubona akabona Nesta araje, ahita atangira kumutonganya ati ariko nk'ubu wari wagiye he? Nagushatse ku kazi ndakubura, ntabwo uherutseyo, nyamara wirirwaga umbeshya ngo wagiye ku kazi. Nesta ati n'ubundi mba nagiye ku kazi kuko mba nagiye mu muziki kandi urabizi niho hantu nzakura amafaranga menshi. Rana ati ntumbwire yuko uri gutakaza amafaranga yawe ngo uri mu muziki, urabizi nyine mu minsi yashize wari uhangayikishijwe no kubona 1.5 miliyoni kugira ngo wishyure nyine nyir'inzu, none igihe wayiboneye wabonye amafaranga menshi nta nubwo ushobora no kongera muri supermarket yawe ngo noneho utangire gucuruza nyine ari supermarket iri ku rwego rwo hejuru, uraho uri gupfusha ubusa amafaranga. Naho Nesta ati narayabonye nyine, ubu se hari ikindi kibazo mfite, amafaranga ndayafite, ubu rero ngomba gukuza impano yanjye. Rana ati rega nta mpano ufite kandi ubwo rwose njya nkubwira kuririmba nabi ukagira ngo ndakubeshya, tekereza ko ari uko ngukunda ariko ni ukuri ubumbuye umuntu ugiye kuririmba mpita numva amatwi ari kundya, uririmba nabi rwose, kuririmba ntabwo ari ibintu byawe, wakabaye ubireka. Nesta ati oya winca intege ndabizi ko bizashoboka, ubu noneho mfite amafaranga ngomba kuyashoramo maze rwose nkaba umusitari wo mu rwego rwo hejuru. Bakomeza rero kubitonganira, ariko nyine Nesta akabwira Rana ati rega sheri ni ukuri jya umbabarira rwose kubera ko nyine nanjye kuririmba ndabikunda cyane. Rana rero ahita amubwira ati ubundi kubera iki utitaba mushuti wawe, ngaho nyine muhamagare kandi umuhe ibyo wamwemereye. Naho Nesta ati hoya mwihorere nzaba muhamagara, ntabwo rwose aba ashaka kumuvugisha. Buracya rero n'ubundi Rana akamushaka akamubura, aramuhamagara kuri telefone n'ubundi ntiyitabe, naho rwose ubwo aba yisubiriye muri studio yagiye kuririmba. Mu by'ukuri rero umuntu wese ugira aho ahurira n'uyu musore aba amubwira ko rwose azi kuririmba cyane, nk'ubwo umuproducer aba amubwira ati ni wowe muntu wa mbere nabonye uzi kuririmba, kubera ko nyine aba yishakira amafaranga kandi aba abizi ko uyu musore ayafite, aba ashaka kuyamukuramo. Uyu musore rero aba ari muri studio ari kuririmba nyine, birumvikana abaririmba ibintu bimena amatwi gusa. Haba hari rero umusore n'undi mukobwa, uyu musore aba ari sheri nyine w'uyu mukobwa, baba bari kumwe bicaye bari kwirebera, bareba rero ukuntu uyu musore aririmba, maze bakajya bavuga bati tekereza ukuntu ari kuririmba, uzi ko neza n'inzu yasenyuka kubera ijwi rye, ataririmba nabi cyane. Ariko mu kanya gato uyu musore ahita agira igitekerezo maze akabwira sheri we atumva kubwira ahubwo uyu musore tugomba kumurya amafaranga kubera ko afite amafaranga menshi, nabonye rwose ari kuvugwa muri uyu mujyi ko afite amafaranga, ubwo rero reka nkwereke ukuntu tugiye kuyarya, tugiye kumubwira ko ari umuhanzi wa mbere uzi kuririmba, noneho tumubwire yuko tuzamufasha nyine tukamuhuza n'abandi bahanzi bazwi, tukamuhuza n'abandi bantu bategura ibihembo bigiye bitandukanye, mbese tukamugira umuntu wa danje, ubundi nyine amafaranga tuyamukureho. Sheri we ahita amubwira ati ahubwo uzi ubwenge cyane. Wa musore rero ahita ahaguruka maze akagenda akegera Nesta, ahita amubwira ati uraho neza, atumva ati none se mbwiza ukuri, Izi ndirimbo zose ni wowe uzandika, ibi bintu byose ni wowe wabikoze? Naho Nesta yishimye ati cyane rwose. Uyu musore atumva ntangiye kuba umufana wawe, nanjye ndi umuhanzi, n'uriya mukobwa nyine turi abahanzi, gusa nyine bo ku rwego rw'igihugu n'ibiki. Batangira kumubwira nyine ukuntu ari abantu barenze. Gusa ntakubeshya urantangaje, numvise indirimbo zawe numva urarenze, urarenze, urarenze. Naho rero Nesta atangira kwishima cyane nyine ati murakoze cyane, ati none se wumvise ari nziza, ati wazikunze? Naho uyu musore ati cyane rwose, ati ahubwo ndifuza ko twakwicara ahantu nyine maze tukaganira. Nesta rero ahita amubwira ati nta kibazo, ninsohoka hano tugende twicare tuganire. Baragenda bakicara rero bakanywa bakaganira, maze bakamwumvisha ukuntu nyine bagiye kumuhuza n'abantu bakomeye bo muri kino gihugu. Mu gutaha rero Nesta nyine wa mukobwa aramuherekeza amutwaje ibintu aba yaguze, maze bakagera mu rugo. Bagera mu rugo bagasanga Rana yarakaye akibabona binjira, yinjiranye n'uyu mukobwa ufite imisatsi y'amabara yose, wambaye amaherena ahantu hose, ku matama, ku mazuru, ahantu hose nyine ibintu biri too much cyane. Uyu Rana rero aramwitegereza, maze nyine Nesta agahita abwira Rana ati Rana, ati uyu rero umukobwa ni umusitari cyane, twamenyanye kandi rwose azamfasha muri kariyeri yanjye. Agahita rero abwira n'uyu mukobwa ati rero uriya ni sheri wanjye, yitwa Rana, ni umukunzi wanjye, ndamukunda cyane. Uyu mukobwa rero mbere y'uko agenda arabanza nyine agaha amabizu menshi cyane Nesta, atumva nizere ko nyine ku mugoroba turi bubonane maze tugapanga ya gahunda nyine y'umuziki. Naho Nesta ati nta kibazo rwose, turi kumwe turaza guhura maze ibintu byose tubikore neza, ntabwo iyo gahunda nayibagirwa. Rana we uba uri kureba ibintu uyu mukobwa yigira kuri Nesta, aba abona atari umuziki gusa, ahubwo aba abona ameze nk'umuntu nyine uri kumwikundishaho. Akimara kugenda Rana ahita abwira Nesta ati ariko se koko nzakubwire ngeze ryari, aba bantu niba usigaye ugendana nabo nk'uriya mukobwa koko muri gupanga iki? Naho Nesta ati umbabarire ntukomeze kunyinjirira mu buzima, umbabarire rwose ndi kubona uri kumbangamira. Naho Rana ati ntangiye kukubangamira kubera yuko nkubwiza ukuri, nkakubwira ibigenda n'ibitagenda. Nesta ati ndumva ntakeneye umuntu unsaguriza, nkeneye rwose gukuza impano yanjye, nagize Imana nabonye abantu bagiye kubimfashamo, bananyijeje ko rwose byanze bikunze ngomba kuzabona igihembo mu bihembo bitangwa muri kino gihugu cyacu. Nesta ati urabizi ndi kubona rwose utari gutuma ntekereza neza, genda ufate ibintu byawe byose maze ugende ujye iwanyu, ureke mbanze rwose ntuze. Naho rero Rana ati hoya, nizere ko ibyo bintu utabinkora sheri, kandi urabizi ko nta mutima mubi nyine mba mfite, ndagenda se ndajya hehe? Urabizi nta babyeyi ngira, nta hantu ho kujya ngira, urumva najya hehe? Naho Nesta atumva ndashaka ko ugenda rwose kandi narangije kubivuga, ndaguha amafaranga, ubu ndaba nguhaye miliyoni, ugende ujye muri hoteli maze uba ushaka inzu yo gukodesha, ndakohereza amafaranga ntugire ikibazo. Ndaguha miliyoni 10 ugende ushake inzu maze rwose ube ugiye kure, undeke mbanze nikorere ibintu byanjye kuko uri kumbangamira, uri kunyivangira mu bintu, wagira ngo neza uri umubyeyi wanjye. Rana ati ni ukuri ntabwo rwose ibyo bintu wabinkora urabizi, none se nibura wibagiwe ko dukundana? Kuba se nkubwira ibyo mbona ko wakosora urumva ari ikibazo? Nesta ati gira vuba ntagukorera ibintu nkazabyicuza, kubera ko ndumva nshaka nko kugukubita ukuntu uri kunsakuriza. Rana rero aragenda maze akafata ibintu bye byose, arasohoka agahagarara imbere y'inzu maze akarira, amarira aramurenga kubera yuko we n'uyu musore bakibereye mu bukene bari babayeho neza, bakundana cyane, ibintu byose bimeze neza, ariko aho yamariye kubona amafaranga yabaye nk'utaye umutwe, amera nk'umuntu usaze, amera nyine nk'umuntu utagihagaze ku isi, wagira ngo yarasigaye aba mu isi ye, imishi ihari yose, ndetse rwose ubona atakikoza Rana, atakimukunda, ubona nta keya habe na nkeya. Ku mugoroba rero bajya nyine hahantu baba bagomba kuza guhurira, haba ari ahantu nyine muri bare, baranywa maze basoza nyine bagaha umwanya Nesta wo kujya kuririmba. Ajya rero kuri stage maze akaririmba, abantu bose bakabihirwa, bose baba bifashe mu matwi nyine ubona byaba bihiye, abantu bamwe bakajya bisohokera bakigendera. Arakomeza rero akaririmba, maze ba bandi bamujyanye nyine bakajya bamushuka baturi kuririmba neza cyane, abantu bose babikunze, nyamara Areba neza akabona abantu bose bari kujya bamumwaza nyine kubera ko abaririmba nabi cyane. Agera aho rero maze agacika intege, aramanuka akajya agasanga ba bandi bazanye, akababwira atumva nabibonye rwose ntabwo bano bantu bakunze umuziki wanjye. Nabo batumva bawukunze nyine, ni kuriya nyine abantu bakunda ibihangano by'umuntu, ntugire ikibazo babikunze, wowe se wabonye hari uwakubwiye ko yabyanze? Naho Nesta ati mbarebye rwose nababonaga ko babangamiwe, nta muntu n'umwe wigeze wishimira ibyo nakoraga. Bagerageza nyine gukomeza kumubeshya ko yabikoze neza, ko nta kibazo rwose, maze nyine amasaha yo gutaha yagera, wa musore abwira nyine wa mukobwa w'inshuti ye ati hanyuma rero uherekeze Nesta. Uyu mukobwa aramuherekeza maze agahita anakwamirayo rwose, akanga kuvayo kubera ko nyine aba agomba gukomeza kumutwara amafaranga buhoro buhoro ariko ari mu rugo rwe. Bagera rero mu rugo Nesta ataseka, atishimye habe na gatoya, maze uyu mukobwa akamubwira ati nizere ko utakiri gutekereza ku byabereye muri ya bare. Naho Nesta ati byambabaje cyane, imbaraga zose nakoresheje ahari koko nshobora kuba ntazi kuririmba. Naho uyu mukobwa ati hoya have se kandi witangira gucika intege, uzi kuririmba cyane, tekereza nawe ukuntu wadukuruye ubwa mbere tukikubona, kandi na producer urabikubwira, uzi kuririmba cyane, humura rwose. Nuko nyine abantu bose rega ntabwo babona ibintu kimwe, niba ahantu hari abantu 50 birumvikana ntabwo habura abantu 10 badashimishijwe n'ibiri kubera aho, ariko abandi benshi biba byabashimishije. Uzi ukuntu abantu bari kongorerana ngo uri umuhanzi nyine, ngo w'ahazaza, ngo uzi kuririmba cyane, ngo utuma baruhuka n'ibindi n'ibindi. Nesta rero arongera akamwenyura, dore ko rwose yacukikaga kandi byoroshye, uko bamubeshyaga wagira ngo rwose nawe babaga bari kumubwira nyine ibyo yishakiraga kumva. Buracya rero maze nyine baba escrow bagafata video ya Nesta ubundi bakayigurira nyine views nyinshi cyane. Baramuhamagara rero bakamubwira ko hahiye ibintu byose nyine ubu noneho bishyushye cyane, batumva wabaye umusitari kabaye, tekereza ko video yawe twaprodinze ejo ubu ngubu imaze kugira views 2,000,000, wabaye umusitari, abantu bose bakumenye, isi yose yakumenye kandi twarakubwiraga. Naho rero Nesta arahaguruka maze si ukubyina akivayo ati kabaye ndamenyekanye noneho ubu rwose 2,000,000 ni nyinshi cyane mu minsi 2. Bakomeza rero bamubwira bati hanyuma rero ugomba noneho kumenyekana kurenzaho, kuko turashaka ko uzaba nomine mu bantu nyine ba mbere rwose, kandi ba bantu nyine b'abasitari bazwi cyane. Ubwo noneho ajya yasara ati hanyuma rero birasaba gukora iki? Naho rero aba ba escrow bati rero ikintu nyine gikenewe ubu ngubu tugomba gushaka amafaranga, ubundi tugaha abantu bose nyine bakazajya bagupostinga n'ahandi ku zindi media nyine zigiye zitandukanye. Naho rero we rwose ahita yumva nyine ibintu ari ibyo ngibyo, bati ubundi ahantu hose ugomba kuba uri guhitinga, niba ari kuri Facebook, niba ari kuri IG, niba ari ahantu hose ni wowe ugomba kuba uri guhitinga. Ubwo rero nyine tugomba kujya dutanga akantu kugira ngo ahantu hose bagupostinge noneho umenyekane cyane kurushaho. Nawe rero atumva ikibuze ntabwo rwose ari amafaranga, amafaranga yo ndayafite kandi ahagije, ntimugire ikibazo ku kirebana n'amafaranga, mujye mumbwira gusa ubundi ibindi bikemuke. Uyu mukobwa rero n'uyu musore bahita barebana maze bakicirana akajisho nyine, baba babona ko batangiye kumufatisha. Umunsi wakurikiye rero wa mushuti wa Nesta aza kumureba, araza agakomanga maze uyu mukobwa baba basigaye babana agafungura. Uyu mushuti we arahita yinjira maze uyu mukobwa ati wowe se urinde? Naho rero uyu mushuti wa Nesta ati ahubwo wowe urinde, ndashaka Nesta arahari nizere. Naho rero uyu mukobwa ati urashaka umusupasita Nesta? Ntabwo rwose mwabonana kuko nta muntu n'umwe agomba kubonana nawe uyu munsi, nta gahunda n'imwe afite. Naho rero uyu musore ahita amubwira ati umva genda umubwire ko ari inshuti yimushaka, njyewe ntabwo ari ngombwa ko rwose ngomba gusaba rendezvous yo kubonana nawe, kubera yuko nsanzwe nyine nisanzura muri runo rugo, hano ni nkaho rwose ari iwacu. Bakivuga ibyo rero Nesta ahita aza ati uwo se kandi ninde? Naho uyu mukobwa atari kuvuga ko ari inshuti yawe agushaka. Nesta rero ntabwo aba akiri wa wundi rwose, aba asigaye yarahinduye imyambarire, yarahinduye ingendo, yarahinduye imvugo, buri kintu cyose kuri we kiba cyarahindutse. Aba asigaye yambara amashenete manini cyane mu ijosi, ku maboko, ahantu hose, kandi nyine amashenete y'agaciro. Imyenda yo nyine birumvikana, aba asigaye yambara ikabutura maze akayambarira hejuru y'amavi, ingofero zireba ku ruhande, mbese aba asigaye rwose yarahindutse mu buryo bugaragara, amaherena, amatwi yose yuzuye. Ahita rero abwira uyu musore w'inshuti ye atumva nta muntu mfite gahunda yo kubonana nawe, hari ahantu tugomba kujya kandi birihutirwa, ubwo rero igendere rwose widutesha umwanya utadukerereza. Ahita yibwira uyu mukobwa ati ahubwo banguka tugende tudakerererwa, dore rwose amasaha yagiye, tugomba guhura nyine n'aba bantu bakora imiziki maze tukaganira, uyu yidukerereza kuko n'ubundi ntacyo ari kutwinjiriza, ni uwo kuduhombya gusa. Bahita bamusohora rero bakifungira bakagenda, maze uyu musore w'inshuti ya Nesta akumirwa ukuntu Nesta yahindutse, yabaye umwana mubi, nyamara bari inshuti cyane, baraganiraga ibintu byose bagafashanya byose, ariko kuri iyi nshuro nta nubwo aba akeneye kumwumva, nta nubwo rwose amuha karibu mu nzu iwe. Hashira iminsi rero Rana akabona Nesta nta kumuhamagara, afata umwanzuro rero wo kujya kumureba, dore ko nyine nawe abamuhamagara ariko ntiyitabe. Aragenda rero maze yagera ku gipangu arakomanga, ariko akabura umuntu umufungurira. Umukobwa rero w'umuturanyi baba baturanye araza maze akamubwira ati ariko Rana wari waragiye he koko? Umeze neza se ahubwo? Rana ati yego meze neza nta kibazo. Ati none se habaye iki ko ntakikubona? Nashatse na nimero yawe ngo nguhamagare ariko ndayibura. Mu by'ukuri nsigaye mbona hano hahora ibirori, hari undi mukobwa wahaje, bahora nyine binywera amashampanye, babyina, baririmba, mbese ibintu ubona bahora mu birori, ariko wowe sinkubone. Nibazaga rero aho wagiye maze nkahayoberwa. Naho rero Rana ati nagiranye ibibazo na sheri wanjye, ariko ntabwo byari ibintu bikomeye. Uyu mukobwa atumva rero rwose umugabo wawe niba utari hano bari kumugutwara, ndakubwiza ukuri, kandi rwose ntabwo nkwifuriza ko bagutwarira umugabo. Uriya musore mwabanye mu buzima bugoye, mwabanye ibintu bibishye, nta kintu mufite, none aho amafaranga yabonekeye bagiye kumugutwara wicaye. Uramenye rwose rwana ku mugabo wawe ntibamutware. Noneho kuva yagura imodoka nshyashya ntabwo rwose agipfa kugaragara nyine uko umuntu abonye kose, basohoka hano bagenda bakongera bakinjira binjira mu nzu. Rana ati Nesta yaguze n'imodoka nshyashya. Naho uyu mukobwa ati none se ntabyo wari uzi? Rana ati ntabyo nari nzi. Uyu mukobwa ati ndumva hari byinshi utazi biri kubera mu rugo rwawe, nyamara rwose wikomeza kurangara, njyewe nkuburiye nk'umukobwa mugenzi wawe, ibiri kubera hano rwose ntabwo ari ibintu byiza habe na gatoya. Umukobwa kandi uri hano agaragara nk'umukobwa w'ikirara, ntabwo nyine ari umukobwa warezwe, si wa mukobwa ujya mu gikoni ngo ateke nka kwa kundi najyaga mbona uri kubigenza. Buri gihe bafata amafunguro bakuye hanze, kubera ko uyu mukobwa nta kintu na kimwe rwose azi gukora, ndakeka no mu nzu atajya ahakoropa cyangwa ngo ahatunganye. Ni wa mukobwa nyine uba ari kwireba ku nzara ibintu byose nyine. Rana rero aba amaze kumva ibintu byinshi ahita agenda, kubera ko aba yumva ahari adakeneye kumva ibindi biri bwiyongereho, aba yumva nyine ababaye ukuntu uyu musore yamwirukanye, maze agahita azana undi mukobwa. Nyamara rwose Rana na Nesta baba bararuhanye, barabanye mu buzima bubi, ku buryo Nesta ataba yakamukoza ibi ngibi igihe abonye amafaranga. Mu masaha y'ijoro rero Nesta aba yibereye kumwe na wa mukobwa nyine mushyashya, bibereye mu cyumba, maze telefone ye igakomeza gusona. Uwo nyine ni Rana uba uri guhamagara. Nesta rero areba kuri iyi telefone maze agatangira kwitotomba ati ariko ubundi ubu rwose arashaka iki uyu mukobwa? Hari icyo ntaba namuhaye? Naramwirukanye mu rugo rwanjye nagende, amafaranga mba nayamuhaye, sinzi icyo ashaka. Akomeza guhamagara maze uyu mukobwa akamubwira ati mwitabe. Nesta rero aritaba agahita amubwira ati wowe ubundi urashaka iki? Niba ari amafaranga ushaka ejo nzayakoherereza, ariko wikomeza kunsakuriza, ntabwo rwose uri gutuma nsinzira, mbabarira nta rusaku rwawe nshaka. Naho rero Rana ajya kubwira nyine Nesta, ariko Nesta ntabwo aba ashaka kumutega amatwi, ahita akupa telefone maze bakiryamira. Buracya rero maze Rana akajya kureba wa mushuti wa Nesta, amusanga ku kazi kugira ngo baganire. Uyu mushuti wa Nesta abwira Rana atumva nkubwire ntakubeshye, Nesta ntabwo ari wa wundi tuziranye, tekereza ko yansohoye mu nzu ye akanjugunya hanze, wa Nesta tumaranye ya myaka yose. Naho Rana ati ngiye rwose narumiwe, Nesta nsigaye mbona atari wa wundi twari tuzi kera, yarahindutse ku buryo noneho uwo yabaye we ubu ngubu ntabasha kumumenyera. Naho uyu musore ahita abwira nyine Rana ati rega buriya iyo umuntu adafite amafaranga ntabwo ushobora kumenya uwo ari we, ubimenya neza iyo amaze kugira imibare 9, iyo afite amafaranga ari mu mibare 9 nibwo umenya rwose uwo ari we neza. Buriya nyine Nesta mu by'ukuri ni uyu nguyu turi kubona, gusa yaransuzuguye ku buryo numva ntifuza no kuzongera kumubona ukundi, kandi sinzigera mbimubabarira. Ariko noneho ikibabaje ni ukuntu nawe mwaruhanye, wowe wamwitayeho akennye, none ubu ngubu akaba asigaye nawe agufata kuriya, byarambabaje si ukukubeshya. Ku rundi ruhande rero Nesta we rwose na ya gurupe ye imipango iba ari yose, baba bicaye ahantu bari kunywa akantu, maze bakamubwira bati rero urabona ko nyine umaze kuba umusitari, hanyuma rero kugira ngo nyine abafana bawe batazakubura ugomba guhora nyine wongereramo akantu, ubashyiriramo udushya bagahora bakubona, maze rwose ntibazakwibagirwe. Ikindi kandi nyine turifuza ko wajya no kuri Spotify, ho nyine uzakura amafaranga menshi cyane, gusa nyine birasaba amafaranga. Ikindi kandi turifuza nyine ko uzaba nomine, ukazaba uri kumwe na ba Diamond na ba Davido, urumva ko nyine ibintu birashyushye. Nawe ahita asara ati none kugira ngo ibyo byose mbigereho birasaba amafaranga angahe? Wa musore nyine ati birasaba 50 miliyoni. Naho rero uyu Nesta ati 50 miliyoni ni nyinshi cyane. Uyu musore ati cecekere, uravuga ko ari 50 miliyoni ari nyinshi ukurikije iki? Uzi amafaranga uzinjiza kuri Spotify ni menshi cyane, ndakubwiza kuri aya mafaranga yose uri gutanga uzayagaruza nta n'ibyumweru 2 bishize. Erega uri umuhanga, ufite tara kandi rwose urakunzwe cyane, ubwo rero kubera impano ufite wowe rwose ntiwirirwe utekereza kabiri, amafaranga yarekure kuko uzabona ayarenze. Ndabizi ahubwo nyuma uzanshaka ngurire akantu unshimire nyine ko nakugiriye inama ya kigabo, ibintu byose ndabizi ko nyine bizagenda neza cyane. Naho rero Nesta atumva ayo mafaranga rwose ngomba kuyatanga, maze rwose nkazibona nanjye ndi kumwe na ba Davido na ba Diamond, ibyo bintu ndumva bizaba birenze. Naho rero aba ngaba bati ahubwo se wari wabona iki utarabona nyine izi mbuga nkoranyambaga zatangiriye kukwinjiriza agatubutse, ubu ahantu hose ugiye kujya unyura bagiye kuzajya bavuga bati Nesta Superstar, Nesta Superstar, mbese ubu ugiye kuzajya wibona ku byapa ahantu hose ari wowe uri kuvugwa ko ari wowe muhanzi igihugu cyacu gifite. Ahubwo se uravuga, ahubwo ushobora no kuzaba umuhanzi wa mbere muri Afurika yose kubera yuko urwego uriho wowe ntabwo rusanzwe. Baramwogeza rero, maze nawe si ukwiyogeza, aragenda koko akumva ni umuntu urenze, akumva nta wundi muntu banganya ubushobozi, maze nyine agahita ababaza ati none se amafaranga tuzayahande? Naho uyu mukobwa nyine ikiyobyabwenge cya mbere cya Nesta ahita amufata ku rutugu, maze akamubwira ati nyine sheri urabona uyu musore nyine niwe uzi abantu agomba guha amafaranga, niwe uzi abo agomba kuvugana nawe, niwe uzi inzira bigomba kunyuramo, ubwo rero nyine ukwiye kuyamuha ubundi byose akabitunganya. Humura wowe mwizere nta kibazo rwose kirimo, njye nawe se ntituri kumwe, nta kibazo rwose gihari, gusa nyine umenye ko ibintu byawe biri mu nzira nziza cyane. Ubwo nyine niko baba bari kumucanaho akariro, nawe kuko akumva ararenze, ahita abwira rero uyu musore ati nta kibazo, aya mafaranga yose ngomba kuyaguha maze ukabikora neza cyane, kuko rwose ndifuza kwibona ku rundi rwego, ndifuza kubona umuziki wanjye wanzamuye. Ba bantu bose birirwaga bavuga ko ntacyo nshoboye, bagatangira kubona ngenda mu modoka zihenze cyane, mfite amafaranga menshi kandi nakuye mu muziki. Buracya rero Rana akagaruka kwa Nesta, aba akeneye kwirebera n'amaso ye niba koko ibivugwa ari ibya nyabyo. Araza agakomanga maze Nesta agasohoka, akimukubita amaso ati wowe se uzanywe n'iki hano? Nta soni ufite zo kuza kunkomangira muri iki gitondo? Naho Rana ati burya bwose waranyirukanye maze uhita wizanira undi mukobwa muri iyi nzu. Nesta ati ibyo ngibyo wabikubwiye yarakubeshye ntabwo ari byo. Rana ati reka nyine ninjire mu nzu maze ndebe. Nesi ati ntabwo wanyinjirira mu nzu, nyine narakwirukanye, ariko igihe nikigera uzagaruka, wowe genda utegereze nyine, nimara gutunganya ibintu byanjye neza maze kubishyira ku murongo nzakubwira ugaruke, kuko n'ubundi uracyari sheri wanjye nta cyabihinduye. Naho Rana ati hanyuma rero uratekereza ko uzakomeza kwirira ubuzima bwiza wibereye kumwe n'izo nkumi, naho nanjye nkakomeza ngutegereje. Nesta ati ubwo nuba ufite ahandi uzajya nta kibazo, uzagende rwose. Ufite ahandi uzajya se? Ufite undi muntu uzasanga? Ubwo niba umufite nta kibazo uzigendere, njyewe ntacyo bimbwiye. Rana ati n'ubundi narinje rwose kureba niba ibyo bavuze ari byo, gusa n'ubundi ndatunguwe. Naho Nesta ati ubwo rero wamaze kubireba, ngaho genda nyine, kandi rwose utangiye kuzana imico mibi yo kuzajya uzindukira abantu maze ukaza kubareba nta gahunda mufitanye. Rana ati njyewe natekerezaga ko nyine uri umukunzi wanjye kandi uru rugo ari nk'aho ari urugo rwanjye, ubwo rero sinumvaga ko ari ngombwa ko mbanza kugusaba uruhushya rwo kuza kukureba. Nesta ati nuko bimeze rero, ugomba kujya urunsaba kubera yuko nyine ntabwo tukibana kandi naguhaye amafaranga ahagije yo kujya gushaka nyine aho uba, ubwo niba utarahabonye ni amakosa yawe, njye ndatekereza nta kosa mfite, genda ahubwo kubera ko uri kunshira umwuka. Naho Rana ati urakomeje, urakomeje, uracyari kunyirukana. Nesta ati cyane rwose ndakomeje. Rana rero ahita agenda n'agahinda kenshi, gusa kuri iyi nshuro bwo aba abonye ko rwose ingoma zahinduye imirishyo neza neza. Hashira iminsi rero Nesta aba yicaye muri salo, maze nyine akabona nta gisubizo ari kubona ku bya ya mafaranga aba yarishyuye kugira ngo nyine bamuhuze n'abantu nyine bakomeye, bamuhuze n'abantu bazamukoresha ama interview, ndetse nyine bagende banamushyira ku ma social media agiye akomeye. Aba yicaye muri salo ari kwivugisha ati ariko rwose ntabwo nzi ahantu uyu musore yagiye, amafaranga yanjye yaragiye se gutya gusa. Akivugisha gutyo wa mukobwa nyine ahita amusanga muri salo ati sheri uri kuvuga ngo iki? Naho Nesta ati ndi kwibaza uko amafaranga yanjye yagiye kandi nta kintu na kimwe kirakoreka. Uyu mukobwa rero ahita amubwira ati ariko se nawe ntukagire ubwoba, ufite ubwoba bw'iki? Nyine uriya musore yambwiye ngo ntabwo uyu munsi ari bubashe kugaruka, ngo ariko nyine randevu tuyishyire ejo, ngo ejo muzabonana byose mubikemure, kandi ntugire ikibazo rega abirimo. Naho Nesta ati rega biteye ubwoba kubona amafaranga yawe angana kuriya yose byahereza umuntu, nyamara akaba nta kintu na kimwe aragukorera. Uyu mukobwa arahita yicara kuri Nesta maze nyine agatangira kumukorakora mu misatsi, cya kiyobyabwenge cye nyine atangira kumuyobya ubwenge neza neza, maze aterega sheri humura atekana rwose, ubu abirimo ibintu byose biri ku murongo, wowe ahubwo uzatungurwa ejo, humura byose bizakemuka. Ahita amubwira ati ahubwo uretse gatoya maze nze. Aragenda rero akamuzanira nyine akarahure karimo wayini, ariko iyi wayini ayishyiramo akantu gasinziriza, maze akaza akamuha atakira nywa maze tube twiganirira. Baricara rero uyu mukobwa agakomeza kubeshya uyu musore nyine ati ndagukunda urabizi, n'ibindi byinshi nyine aba ari kumubeshya. Nesta rero nawe aranywa maze nyine agahimbarwa, mu kanya gatoya ahita atangira gusinzira. Uyu mukobwa ahita amubwira ati ngwino tugende udasinzirira muri salo maze ujye gusinzirira mu cyumba. Amutwara rero amufashe mu maboko, akimugeza mu buriri agahita agwa maze agahita asinzira. Uyu mukobwa rero akimara kubona nyine asinziriye, ahamagara wa musore baba bafatanya iby'ubwesikoro atumva ube hafi nyine gahunda ndabona yaciyemo neza. Uyu mukobwa rero atangira gupakira ibintu byose, amaraputopu, amasaha, inkweto, imyenda yose ihenze uyu musore aba yaramaze kugura igihe aba yarabonye amafaranga, akamukuramo amashenete yose aba yambaye dore ko rwose aba ahenze, n'amaherena, ibintu byose abimukuramo, ibintu byose akabitwara, ndetse na telefone ye nta kintu na kimwe asiga muri runo rugo. Byose rero amara kubipakira maze agahita asohoka, ahita asanga wa musore nyine bafatanya ubwesikoro amutegereje hanze. Bahita bapakira nyine ibi bintu byose baba bafite maze bagahoberana bati umva akazi turagakoze kandi tugakoze neza cyane, uriya musore turamushoje kubera ko amafaranga tuyamumazeho, urebye ayo asigaranye rwose ari makeya natwe dutwaye ahagije. Noneho ibintu byose nabizanye, za nkweto zihenze ze zose, ibintu nyine by'agaciro byose yari afite, nta na kimwe rwose nahasize. Barahoberana maze bagasomana. Uyu musore ati ubundi ni wowe mukunzi wanjye, chéri wanjye, rwose nari nkwizeye, mba mbizi neza ko akazi kose uzagakora nk'uko nyine tuba twabisezeranye. Binjira mu modoka rero maze bakagenda bari kwibyinira bishimye, kuko nyine baba babonye amafaranga menshi cyane, umunezero uba ari mwinshi kuri bo. Buracya mu gitondo rero maze Nesta agakanguka, gusa nyine akanguka bigoranye, aba yasinziriye cyane. Atangira rero guhamagara wa mukobwa nyine, ati uri hehe? Ati ndumva umutwe undya. Aramuhamagara inshuro nyinshi ariko ntiyitabe. Arabyuka rero akinanura, aba yumva nta mbaraga na nkeya rwose afite. Akomeza guhamagara uyu mukobwa ariko akamubura. Ava mu cyumba rero maze nyine akajya muri salo. Aragenda yagera muri salo agasanga umuryango usohoka urafunguye kandi rwose hararangaye. Atangira rero kureba muri salo maze akabona n'ibitaburo biba bisanzwe bihamanitse bihenze cyane, nabyo nta bikihamanitse. Areba ahantu yajyaga asiga mashine ye akabona ntayo ari kubona. Ahita asubira mu cyumba yiruka maze agatangira kureba ahantu abika ibintu byose, agasanga nyine bya bishenete bye byose babitwaye, inkweto, imyenda ihenze, amatelefone, nta kintu na kimwe aba asigaranye. Yikorera amaboko maze agatangira kurira no kuvuza induru. Asohoka hanze rero induru nyine ari yose. Wa mukobwa baturanye ahita azamusanga ati ko numva uri kuvuza induru wabaye iki? Naho uyu musore ati nta wa mukobwa wamboneye wari umaze iminsi aba muri ino nzu, ufite imisatsi y'iroze n'amaherena menshi. Naho uyu mukobwa ati hoya ntawe nabonye rwose. Uyu musore rero akomeza kumubaza amusubiramo ikintu kimwe nyine niba ntawe yabonye. Naho uyu mukobwa w'umuturanyi ati hoya rwose ntawe nabonye. Ati none se hari ikintu yaba yakoze kidasanzwe? Uyu musore ati ntabwo wakumva ukuntu banyibye ibintu byose babitwaye, amafaranga yanjye, ibintu byose nari mfite muri iyi nzu byose babitwaye. Akomeza rero kuvuza induru nyine hano hanze, ibintu byamucanze, aba yayobewe icyo gukora. Nesta rero abona nyine nta yandi mahitamo, maze akajya kureba wa mushuti we nyine. Aragenda agitungukayo, uyu musore aramureba ati uje gukora iki se? Naho Nesta ati ni uko mbabarire ku byabaye byose, nkeneye ubufasha bwawe, abantu banyibye, nta mafaranga na make nsigaranye, byose ibintu byanjye byose babitwaye. Uyu musore araseka maze agatemba ati hanyuma rero ubu ngubu nibwo wibutse kuza kundeba, kubera ko nyine bakwibye ibintu byose babitwaye, nta mwanya mfite wo kukuvugisha kubera yuko naje mu rugo iwawe uranyirukana, nanjye rero singukeneye hano kuri supermarket yanjye. Ntakubeshye rwose nkubwije ukuri, abantu bose barakurakariye, nta muntu n'umwe muri iyi karitsiye ukeneye kukuvugisha kubera ukuntu wigize nabi, wigize nyine nk'umuntu udakeneye abantu, ahubwo nyine ugendana n'abandi bashyashya wabonye. Ubwo rero natwe twakuyeyo amaso, twarakuretse rwose, nta muntu n'umwe ukigukeneye. Genda wirwarize ibibazo byawe, genda ubyimenyere nk'uko n'ubundi ibisubizo byawe wabyimenyeye. Ntabwo njye nkeneye kuvugana nawe, genda singukeneye kandi ntuzagaruke kuri supermarket yanjye kuko sinshaka kuzongera kuvugana nawe ukundi. Nesta ati mbabarira ni ukuri unyumve, mbabarira umfashe kuko nkeneye ubufasha bwawe. Uyu musore arongera agaseka ati ubufasha bwanjye ntabwo ubonye rwose, igendere kuko sinkeneye no kumva icyo ukeneye ko ngufasha. Nesta rero byose biranga maze agafata telefone agahamagara Lana ati mva aba bantu twari turi kumwe baranyibye ibintu byose, ubu nta kintu na kimwe mfite. Lana ati ibyo ntabwo bindeba, njyewe se ndi polisi, ibyo rwose ntabwo ari njye ukwiriye kubibwira, nta mwanya mfite wo kubyumva kandi kuko mfite akazi nyine ndi gukora, ubwo rero ibyo rwose nta mwanya mbifitiye. Ahita anakupa telefone maze rwose ntabyiteho ibyo uyu musore aba ari kumubwira. Bukeye rero uyu musore rwose uri kugenda agenda mu muhanda nyine nka roho mbi, wagira ngo ntabwo azi aho ari kujya. Rana we aba yibereye mu modoka n'umusore baba basigaye bakundana, maze bakajya kubona bakabona Nesta ari kugenda ku muhanda ashaka kurira, ubona agenda akukwa n'umuyaga atazi aho ari kujya. Rana rero ahita abwira uyu musore ati hagarara, maze muvugishe Nesta. Arahagarara maze Lana nyine akagenda asanga Nesta, aramubaza ati urashaka iki se kandi? Naho Nesta atumva sinabikubwiye se ko banyibye ibintu byose nta kintu na kimwe nsigaranye? Naho Lana atumva rero nkugira inama, none se imodoka barayitwaye? Nesta ati hoya, genda ugurishe iyo modoka hanyuma amafaranga uyashyire muri ya supermarket yawe, ubundi nyine utangire gucuruza. Ikindi kandi jya kuri banki yawe mukorana, ubundi uhindure ibintu byose, uhindure ama mot de passe byaba byo ku matelefone, yaba nyine ATM, ya carte ya ATM, byose uhindure ama mot de passe, ubundi nyine urebe ko n'aya mafaranga asigaye batazayatwara, nibura utwo usigaranye udutangirireho maze wongere utangire ubuzima. Naho Nesta ati ndakwinginze rwose mperekeza, ndumva ntabasha kwijyana. Lana ati ngiye nguherekeza, ibyo bibazo niwe wabyishyizemo, ni nawe nyine ugomba gukomeza kubyikurikiranira, njyewe nta mwanya wo kuguherekeza mfite byinshi byo gukora. Uratekereza ko se ukinyobora ku buryo wambwira ibintu gutyo gusa maze ngahita mbikora? Lana ahita amubwira ati kandi ugomba no kujya kuri polisi maze ukavuga ko wibwe nyine bagakurikirana bariya bajura. Naho Nesta ati ni ukuri ni wowe wo kubimfasha. Lana atumva njye sinshobora kujya mu bibazo byawe, ibibazo byawe genda ubyigiremo nyine, ubyigiremo wenyine, cyakoze kubera kugushaka kugufasha ndaza kugushakira umwe mu nshuti zanjye maze aguherekeze, ariko njyewe rwose ntabwo nata umwanya nkujya inyuma. Lana rero ahita yigendera maze Nesta agahita amuhamagara atumva erega nta na tike mfite ihangeza. Lana ati nta kibazo tegereza ndaje nyikwishyure. Nesta ati ni ukuri ndumva rwose kubaho ntagufite ntazabishobora, ndifuza ko wagaruka mu rugo maze tukongera tukabana. Lana araseka cyane ati umva aho rwose wibeshye. Nesta atumva uwo muhungu muri kumwe ntabwo rwose agukwiriye. Lana ati hanyuma rero ni wowe unkwiriye se? Nesta atangira nyine kureba nk'uwanyweye igikoma cy'umwana, uba ubona rwose afite isoni mu maso, afite agahinda, amarira ari kufunga mu maso, mbese ibintu byose biba byamwivangiyeho, yabuze icyo akora n'icyo areka. Lana ahita yisubira mu modoka maze bagakomeza bakigendera n'uyu musore baba bari kumwe. Aragenda rero maze agakurikiza inama zose aba yagiriwe na Lana, akagurisha ya modoka. Cyakoze niba hari ikintu akora ababaye ni ukugurisha iyi modoka, umuntu rwose uba umaze kuyimugurira, kumuhereza urufunguzo ndetse no kumuhereza ibyangombwa byayo, abimuhereza atavuga, agahinda kaba kamwishe kuko aba abonye ko neza ari gusubira mu gice cy'ingunguru neza neza. Gusa nyine arabikora maze akagenda agafata amafaranga agashyira muri ya supermarket ye, noneho agatangira gukora. Gusa nyine nta muntu n'umwe muri iyi karitsiye uba ukimuvugisha, uwashoboje wese aramwihorera, ubonye bagiye guhura ahita akata agaca indi nzira, mbese abasigaye ari uw'umwe, nta muntu n'umwe yakwiyambaza, nta muntu n'umwe yavugana nawe, abantu bose baba baramurakariye kubera ukuntu aba yarabonye amafaranga maze akabiryaho. Gusa nyine Nesta atangira kujya abyuka maze akagenda akicara ha hantu yahuriye na Lana, abatekereza ko ahari bazongera bakahahurira. Umunsi umwe rero ahicaye, Lana ahanyura yibereye muri siporo ari kwiruka, maze Nesta yamubona agahita amufata. Lana ahita amubwira ati ariko nkawe uba unshakaho iki? Ukeneye ko nzahamagara sheri wanjye maze akabanza akakuvunagura? Nesta ati nta muntu n'umwe ntinya kuko ndagushaka ko ugaruka mu buzima bwanjye, ubuzima bwanjye rwose nta cyerekezo bwaba bufite ntagufite. Naho Lana ati ubyibutse se kubera ko nta mafaranga ugifite, ba bakobwa bose bagutaye, ko mbere se wanyirukanye iwawe, ntutekereze ko nyine niba ntahari ubuzima bwawe nta cyerekezo buzaba bufite. Nanjye rero ubu ngubu nafashe ikindi cyerekezo cy'ubuzima, ntabwo rwose nkikwitayeho, sinkinagukeneye, ahubwo mvira mu buzima, ntugakomeze kuntesha umwanya, sinkeneye kuvugana nawe, nta n'ikintu na kimwe nkeneye ko rwose kiduhuza njye nawe, komeza ubuzima bwawe kuko nanjye nakomeje ubwanjye. Ahita akomeza akiyirukira, maze nyine Nesta agasigara ahagaze, agahinda kakamwica. Aragenda rero maze nyine akicara ahantu muri bare, uwo nyine ni Nesta, maze agatangira kunywa akantu ari wenyine, nta nshuti aba akigira, nta muntu n'umwe aba akivugana nawe, aricara rero wenyine ari kunywa akantu, yifashe ku matama nyine yumiwe. Hahita haza umukobwa n'umuhungu nyine baba bari kwigendera, bagahita bibuka ko bigeze kumubona muri iyi bare ari kuririmba nyine, aririmba nabi cyane, maze bagatangira guseka, bagatangira kumuvugiraho batumva turi abafana bawe, ahubwo se duhe nimero zawe. Nawe kubera ukuntu ibintu byo kuririmba aba yarabyanze, kuko aba yaramenye ko ba bandi bamubeshyaga, umujinya uhita umwica, ati nimundeke muranshakaho iki? Bagakomeza kumubwira nyine ko aririmba neza, kandi baba nyine bari ari kumuvugiraho. Ararakara rero, amaze kwikontorora bikanga, agahita atangira kurwana n'uyu musore. Abari aha bose rero batangira kumukubita, baramuhondagura hafi kumwica. Wa musore rero baba baturanye araza nyine, maze akabona ko bari kumuhondagura, ahita ahamagara Rana akamubwira ati neza neza Nesta baramwishe, tabara. Rana rero aza yiruka agahita amutabara, ubundi akamujyana kwa muganga. Aragenda rero maze nyine bakamudoda, dore ko rwose umutwe baba bari bagiye nko kuwumena, bakamupfuka, gusa nyine ntabwo aba ameze neza rwose, baba bamuhondaguye cyane. Bava kwa muganga rero, maze nyine Rana akamutahana, aragenda akamugeza mu rugo, ubundi agahita ahamusiga, akamubwira ati ubwo rero icyo nagombaga gukora nagikoze, gusa nyine jya wirinda kurwana kubera ko ubutaha bazakwica, iyo bataza kumpamagara wari kuhasiga agatwe rwose ndabizi neza. Nesta ati wakoze, ariko se wambabariye ukaguma hano? Naho Rana ati nkaguma nkande, icyo nakoraga nagikoze, ubwo nawe usigarana n'ubuzima bwawe nyine usigare wimenya. Dana rero arongera akagenda, maze nyine agasubira kwa wa musheri we, gusa nyine ntaba atuje nawe, ntaba yishimye habe na gatoya, uba ubona ibitekerezo byaramurenze. Uyu musore rero baba basigaye bari kumwe, araza akamwicara iruhande, maze akamubwira ati Rana, ni ukuri mbona rwose warahindutse, mbona kandi ufite ibibazo byinshi, ese waba uri gutekereza kuri uriya musore mwakundanaga, ko rwose ejo bundi yaguhamagaye nubwo utigeze umwitaba, ariko narabibonye ko wabuze amahoro, wari wataye umutwe. Naho Rana atumva njyewe rwose ntabwo nkimutekereza, ariko nyine ababivuga gusa. Naho uyu musore ahita amubwira ati ndabizi neza ko ukimukunda, ahubwo mbwiza ukuri, mu by'ukuri uracyamukunda? Rana ati yego, ntabwo rwose njya nibuza kumutekerezaho kubera ko twabanye igihe kinini, nagerageje kugira ngo mpindure ibitekerezo ariko ntibinkundira, n'ubundi nkomeza kumutekerezaho. Uyu musore rero ahita amubwira ati ni ukuri ntabwo rwose ngiye nakubangamira, sinakwambura umukunzi wawe, ahubwo nicyo gihe rwose cyo kugira ngo umusange, kubera ko ndagukunda cyane nanjye kandi nkwifuriza ibyishimo, ubwo rero ibyishimo byawe biri iruhande rwa Nesta kuko nawe aragukunda kandi nawe uracyamukunda, ubwo rero rwose ndakurekuye nta kibazo, uzamusange kuko ndikwifuriza kwishima. Rana rero ahita amubwira ati none se koko nta kibazo nyine urabinyemereye? Naho uyu musore ati cyane rwose. Rana rero aramushimira ati ni ukuri uri umuntu mwiza cyane kandi rwose wumve ko umfashije, gusa numvaga nyine ntaguhemukira kuko wambaye hafi igihe nari nkeneye ubufasha, rero numvaga ntagukora ibi bintu. Naho uyu musore ati oya nta kibazo, buriya buri muntu wese aba afite umuntu uzamukunda kandi bigahura, buriya nanjye nzahura n'uzankunda nanjye nkamukunda, nta mpamvu rero zo kugutesha urukundo rwawe. Buracya rero maze Rana agafata ibintu bye byose, aragenda rero akajya kwa Nesta agakomanga, Nesta arafungura, maze akimubona afite n'ibikapu ahita amubwira ati sheri uragarutse, maze agahita amubwira ati karibu hano ni iwawe rwose njira. Barinjira rero maze bakicara muri salo, Nesta agahita apfukama akabwira Rana ati umbabarire ku bintu byose nagukoreye, narakubabaje ndabizi, ariko ni ukuri ni wowe uha icyerekezo ubuzima bwanjye, kubera ko wabanye nanjye ntacyo mfite, ntabwo rero nagombaga kubona amafaranga ngo ntangire rwose njye kure yawe, ndakwinginze umbabarire kandi ndacyagukunda. Naho Rana ahita amuhagurutsa ati hoya nta kibazo wipfukama kuko nanjye ndacyagukunda kandi narakubabariye humura. Bahita rero batangira guserebura urukundo rwabo nyine rushya, maze rwose ibyishimo bigataha muri uru rugo. Rana rero buracya maze akajya gukora amasuku nyine, kuko iyi nzu iba yarabaye nabi cyane, aba ari gukora amasuku maze akaba abonye impapuro, za mpapuro nyine baba barahereyeho amafaranga. Nesta arebaho akabona Nesta yari yatomboye 300 miliyoni. Nyamara bamuhaye 210,000,000. Ahita abaza Nesta ati ese ibi bintu warabibonye ko watomboye 300,000,000 bakaguha 210,000,000? Naho Nesta ati nyine narabibonye, ariko ubwo natekereje yuko nyine bakuyeho imisoro ya leta n'ibindi bintu byabo byose. Rana ati hoya, njye nabisomye byose neza, umusoro wa leta wagombaga kuba 10% n'utundi tuntu twabo bagombaga gukuraho byose byari guhura na 35,000,000. Bagombaga rero kuguha 265,000,000. Ubwo rero urumva ko rwose bagutwaye amafaranga menshi. Naho Nesta atumva byihorere rwose ntabyo nzi, nta nubwo nshaka ko bintesha umutwe, ubwo nyine ibyabaye byarabaye. Nesta rero aba yumva nyine aninaniriwe maze agahita ajya kwiryamira. Naho Rana ahita afata za mpapuro maze agakomeza akazigaho neza cyane, dore ko aba yaranize amategeko. Uyu mukobwa nyine aba ari umu avocate, ibi bintu aba arimo aba abisobanukiwe. Afata nimero rero ziba ziri kuri iki gipapuro maze agahamagara nyine wa muntu ukuriye iyi kampani, amusaba rero gahunda maze akamubwira ko nyine umunsi ukurikira azaza bakabonana. Rana rero ajyana na Nesta maze bakicarayo. Rana atangira kubwira uyu mugabo ati ariko uyu musore uramwibuka? Naho uyu mugabo wo muri iyi kampani ati yego ndamwibuka neza cyane, ndamwibuka ko ariwe watomboye igihembo kinini twari dufite muri kampani yacu. Rana ati ni byiza kumwibuka, ati hanyuma kubera iki yatomboye 300,000,000 mukamuha 210,000,000? Uyu mugabo atangira kumubwira rero nka bya bindi neza neza Nesta yatekerezaga, ati nyine twakuyemo imisoro ya leta dukuramo ibiki n'ibiki byose arabimubwira. Naho Rana aramubwira ati nyine njyewe nize amategeko ibi byose ndabizi, nabikarikiriye nsanga byarakuraga na 35,000,000. Kuki rero aho kugira ngo mumuhe 265,000,000 mwamuhaye 210,000,000? Uyu mugabo rero atangira kumubwira ati nyine urabona yabuze icyo avuga. Rana atumva mbwira ibi bintu uko biri bugende cyangwa duhurire mu nkiko, ndetse ikindi ibi bintu nshobora kubishyira ku mbuga nkoranyambaga zose maze bakamenya uko mukora, urabizi kandi ko nyine bitabagwa neza. Naho uyu mugabo atangira gushya ubwoba kuko aba abona ko uyu mukobwa noneho yabakozayo. Aramubwira ati rero reka ndaje ndavugana n'abantu bankuriye ndaza kuguha igisubizo. Rana ati igisubizo ngikeneye mu isaha imwe gusa, isaha imwe nishira utarampa igisubizo ubwo tuzahurira nyine mu rubanza. Uyu mugabo ubwoba buramwica maze agahita agenda agafata ya mafaranga yose aba aburaho agahita yohereza kuri telefone ya Nesta. Baba bicaye rero mu rugo nyine bategereje ko wa mugabo ari bubahe igisubizo, maze Nesta yajya kubona akabona message iraje ya ya mafaranga yose yaburaga. Ahita ahamagara Rana ati ngwino urebe dore ya mafaranga barayohereje, uzi ko burya naguherekeje nzi yuko ibintu uri kuvuga nta shingiro bifite, naho burya wari ubizi. Rana ati cyane nari mbizi rwose ko bagomba kuyohereza, ahubwo iyo batayohereza bakareba icyo ndi bubakorere. Nesta ahita ahobera Rana ati rwose minerivare nishyuye ntabwo yigeze ipfa ubusa, uzi ko wajya kumbwira ngo uri umwavokate simbyumve, noneho ubu nibwo mbyumvise neza rwose. Noneho ukuntu waburanye kuri uriya mugabo umuha ingingo, nari ndi kukureba nkajya nibaza niba ari wowe tuziranye cyangwa ari uwundi, maze bikanyobera. Rana ati umva njyewe nta muntu wapfa kunyanganya kuko ibyo byose bakora ndabizi kandi ndabisobanukiwe. Nesta rero aramuhobera ati narabikubwiye ko ubuzima bwanjye utari iruhande rwanjye nta cyerekezo namba rwose buba bufite. Nesta ahita afata telefone ye maze agafata 10,000,000 akazoherereza Rana, agafata izindi 2 akazoherereza wa mushuti we yari yarimye 1.5 miliyoni. Uyu mushuti we ahita amuhamagara atumva urakoze cyane ndayibonye message yawe. Rana rero ahita amubwira ati kubera iki nanjye umpaye amafaranga kandi mu by'ukuri njyewe ntayakeneye cyane, ni wowe uyakeneye kugira ngo uyakoreshe. Nesta ahita amubwira ati umva guhera uyu munsi ubu ngiye gufataho amafaranga makeya maze nyashore mu bucuruzi bwanjye, ayandi nyabike kuko ntawamenya nyine uko biba bizagenda. Bakiri kuganira ahita abona telefone imuhamagaye, akabanza no kwanga kwitaba agira ngo nyine ni wa mugabo wo kuri ya kampani. Rana akamubwira ati itaba nta kibazo. Aritaba rero maze agasanga nyine ni kuri polisi bari kumuhamagara bamubwira yuko bafashe ba bandi bamwibye, ndetse yuko amafaranga bari basigaranye nayo nyine bayabatse bagomba kuyamusubiza. Nesta arishima cyane maze akongera akabwira Rana ati byose ni wowe, iyo utangira inama ibi bintu byose ntabwo mba narabikoze. Nesta rero abwira kandi Rana atumva ni ukuri rwose kutakugira iruhande rwanjye byari igihombo gikomeye. Baricara rero bakaganira nyine, baba bari guserebura ibintu biryoshye cyane. Nesta ahita abwira Rana ati gusa nyine nta n'ikintu na kimwe gisigaye, ndifuza ko noneho twabana ku mugaragaro, ndifuza ko twabana byemewe n'amategeko, ndifuza ko wambera umugore, kandi rwose ndakeka nta kindi n'ubundi gisigaye, amashuri warayarangije, ibintu byose biri ku murongo. Naho Rana atumva nibyo byishimo nanjye nagira muri ubu buzima, none se ahubwo tuzabipanga gute? Naho Nesta ati nyine tugomba nyine kuzapanga igihe tuzakorera ubukwe, ko nta famiye ugira se tuzabikora gute nyine ibintu byo gusaba no gukwa? Naho Rana atumva ibyo si ngombwa, tuzajya mu murenge ubundi turekere aho ngaho bizaba bihagije, kubera ko urabizi nyine nta muryango ngira nawe kandi nuko sinibaza rero abantu dukeneye kwereka ubukwe, tuzigira mu murenge gusa maze bibe birarangiye, ariko nanone ugomba kuzanyambika impeta, ibyo byo urabyumva nyine ko nta bihomba. Naho rero Nesta aseka ati nta kibazo, ahubwo ndumva twakabaye tujya kuyishaka, ngwino umperekeze maze tujye kuyishaka. Rana ati ni ubwa mbere rwose mbonye umusore abwira umukobwa ngo amuherekeze bajye gushaka impeta. Naho rero Nesta ati urabizi ko njye nawe nyine ibintu byose tugomba kubikorana, kandi ndamutse nijyanye sinamenya igushimisha, nta nubwo namenya rwose igukwira, mbabarira ubimfashemo. Baragenda rero maze bakajya kugura impeta. Nesta rero abwira Rana ati sinifuza ko uzongera kujya kure yanjye ukundi, kuko namaze kubona ko uri byose byanjye. Rana ati nanjye nuko rwose, kuko nawe uri byose byanjye. Batangira rero gutegura ubukwe bwabo, maze nyine bakajya mu murenge, ubundi bagatangira kubana byemewe n'amategeko, dore ko n'ubundi Rana nyine ntabwo yagiraga aho ataha, igihe cyose yabaga atari ku ishuri byabaga ari ngombwa rwose ko ataha kwa Nesta. Nesta rero abwira Rana ati kuba uri muri ino nzu noneho utazongera kujya kure yanjye ni iby'igiciro, gusa nanjye sinzongera kuguhemukira, nta nubwo nzongera kugira ubwenge buke ukundi. Barahoberana rero maze bakongera kwibutsanya yuko bakundana. Inkuru yacu y'urukundo rero naho tuyisoreje, mwakoze kuyikurikira. Niba ukunda inkuru z'urukundo zica kuri Zasha TV, ntukagende udakoze subscribe, like, share na comment, ni inkunga ikomeye kuri twebwe. Ndabakunda cyane nk'ibisanzwe.